Hello, ndabifuriza kumererwa neza aho muherereye hose. Hanyuma noneho rero iyi ni keke irimo ibihaza, keke irimo igihaza cyangwa se umwungu. Mu gutangira kuyikora, hano mfite ibihaza bitari byinshi rwose, murabona ko aka gasorori ari gatoya cyane. Namaze kubitogosa, hanyuma noneho byahiye, ngiye guhita mbishyira muri kano ka blender. Noneho mbisye, ushobora kubinomba ukoresheje ifoke ukabinomba neza, cyangwa se waba ufite blender nk'uku kwanjye, birakorohera cyane guhita ubisya mu buryo bworoshye. Hanyuma ngibi bya bihaza byacu, pumpkin puree. Noneho rero tugiye gutangira gukora keke. Hano mfite igisorori kinini, nicyo ngiye kuvangiramo. Ngiye gufata amagi abiri. Muri ino keke ntabwo ari ngombwa gukoreshamo amagi, ushobora kuyihorera. Hanyuma niturangiza turasukamo isukari. Ino sukari irangana na kimwe cya kabiri cy'igikombe. Noneho tuvange ano magi n'iyi sukari. Hano muri ano magi n'iyi sukari nimara kubivanga neza, ndahita nshyiramo na ya pire y'ibihaza yandi twamaze gusya muri blender, ndahita nayo nyishyiramo ahangaha ngo meze mbivange. Noneho hano mfite ifarini irangana n'ibikombe bibiri, nayivanze n'umusemburo. Umusemburo urangana n'ikiyiko kimwe, ubwo ni baking powder, niwo musemburo dukoresha mu gukora amakeke. Hano ndagenda rero mvanga buhoro buhoro, ndagenda mvanga buhoro buhoro, ntago ndi buhite nyisukamo yose. Nzajya ngenda nsukamo nkeya, kandi murabona ko ndi kugenda nyiyungurura kubera ko haba harimo ukuntu nyine iba ifitemo utubumbe duto, bikaba byakurushya kugira ngo kino gikoma cyo gukora keke kize kuza kuba cyanoze. Bisaba rero ngo bibe byiza ubanje ukajya uyiyungurura nk'uku nguku ndi kubigenza. Bibutse ko ino farini ndi kuyiyungurura nayivanze n'umusemburo. Noneho hano mfite amagi, anako mfite amata y'akazuyazi. Ukuntu ngiye kubigenza, ngiye gufata ya blender nagize nari naseyemo bya bihaza. Noneho nindangiza nsukemo ya mata, kubera ko urabona ko hari hasigayemo duke. Noneho hanyuma noneho mbone kujya nsukamo ahangaha gake gakeya. Amata ntago ari menshi, arangana na mililitiro ijana. Nzajya ngenda nongeramo ya mata gahoro gahoro kugeza igihe ndi bubone igikoma cyoroshye cyo gukora keke. Murabona ko hano igipondo cyacu gisa n'ikigikomeye. So, noneho rero tugiye gufata utuvuta dukeya dusige muri kano kamure tugiye kubekingamo, tugiye gutekamo keke yacu. Tugende dusigaho tuno tuvuta ku mpande zose. Noneho ifuru ngiye gutekamo nayo iyo nabanje kuyishyushya, ni byiza guteka mu ifuru wabanje gushyushya. Noneho rero hano tuhita dusukamo rwa ruvange rwacu, kandi mu gusukamo hano wirinda kuzuza, kubera ko iyo wujuje keke irabyimba, ibura ahantu ibyimbira. Ubwo rero wirinda kuzuza, nibuze
ushyira nko muri kimwe cya kabiri cyangwa se hejuru yacyo gatoya. Noneho rero tugiye guhita tuyishyiramo hano mu ifuru, turayiteka ku minota. Hano ngiye ngiye guteka iminota 40 kuri degre Celsius, 170. Tugaruke rero turebe ya keke yacu. Hano murabona ukuntu yahiye neza, yahiye neza cyane. Tugiye kuyikuramo hano, noneho tuyitereka ahantu tuyireke ihore, tuze kuza kuyirya yahoze, cyangwa se kuyikura muri kano kantu kayo twayi bekinzemo yahoze. Ngiyi rero keke yacu hano. Ikindi no kugira ngo ubone ko yahiye, ushobora gukozamo nk'ifoke cyangwa se ugakozamo agakirida nk'uku nguku. Noneho uburyo iyo kazamutse nta kintu kiriho, biba bigaragara ko keke yawe yahiye. Ndizera ko mwakunze uburyo nayiteguye. Tuzasubira ubutaha. Bye bye.